Papa wambabarira yewe. Nyina hameze gutya. Ako warwana wubaga muzima, fata tugereka. Si wowe uri kunyikoreza ibintu nishoboreye. Ubundi nkawe nka papa ni wowe wari ukwiye gufata ibi bintu. Akabanya izi myaka, ariko nabifashe uko ingana. Ahanura. Bete anda hano, anda hano, nkurura. Ukurure si. Anda hano, nkurura. Shovani. Nkurura, nkurura. Wawe mwisubirisheyo kandi nje mvuye. Kubera turi gusaza no kubera ibintu byo kurya Ahantu hari kunyerera. Ariko warebye ukuntu ntabwo uriya muntu mwagwa. Aho ndebe. Twadakoreza nakuwe mu rutoki. None se intoki z'abandi kuzimaze? Hari intoki nigeze mpinga kugira ngo ugere uguhunjagura ugahunjagura n'intoki z'abandi. Wagera mu murima we ntufate n'agatoki. Kandi Peta, ugiye kuzankora. Ntumbaze, ahubwo menye umuntu azajya araza ari nijoro. Buriya mu mwanya urabukanuye amaso ngo ukeneye kurya. Nyine. Ako se burura. Ahubwo ni ukumusha umuntu. Wazanye nyinshi ikarita. Ni ukusha umuntu aragira. Ariko reka nkubaze, iyo uba wahuka intoryi z'abandi warangiza ukanazirya wenyine, bumva na rusoni ufite? Jya imbere tugende. Ivangiwe wampa. Fata izi nkwi, ntabwo urazicanisha, fata. No kuzicana umuntu arazicana, ariko nawe ukamenya ngo muntu Twafotoroza, nimba ari fotoroza, nimba ari inde. Ni daforoza. Daforoza. Ahubwo si inguma, biriya bijumba byaraye ubu wambwa ngo turabirisha. Ahubwo njyewe iyo mbyibuka hakiri kare kiba nsoramyemo n'utuboga, nabwo mbonye harimo n'utuboga tw'utunyabutongo, ahubwo ni uko ntwiteshagije twajana izindi. Inda yawe izaguta ku gasi anda. Birarenze ibindi. Anda ntabwo njye ndyaga ibi binyagwa birimo Buriya ni n'abantu. ibishura. Umva nyine, buriya wewe guriya murima gw'ibijumba, mbere yuko uwugurisha ugomba kumbwira. Ibijumba uvanyemo ntabwo biraguhaza, ariko Umuntu uguhora mu ntuza. ugira inda nini. Ni ibindi bindi. Tugende. Kumva wavuga ngo bakuyemo amazumbara, umva kwibariraho mu iyi si nabyo biragorana. Peta, mbabarira, yacaho tugende, aho tugende ihute. Umva sha yewe. Umva sha, umva kuri kwirukanka cyane sha, uri kwanya bimeze bite? Ikizizi cya gisazi cyo kukanyira rebe, ikizizi cya gisazi cyo kukanyira rebe. Egera hano sha, tubwira ande hano. Kiri kubajyana. Igiki uvuze ngo? Kiri kubajyana. Igiki nyine? Iki nyina ni cya gisazi cyo kukanyira rebe. Nuza. Muzukuru wa Nuza. Muzukuru. Ukuntu kimeze. Twari turi kumwe. Nuko muri kumwe bigenda ute? Igisimba. Simba si cyane. Muri iri shyamba? Iri shamba siribagamo ibisimba. Ifite amaso y'umutwe. Ya, genda, komeza, genda. Ubu yararwaye. Iki ni igisazi. Yego, kiramufata. Ni cya kintu nzi. Urarwana, ntabwo ari rwo kwaho rupaca. Inanirwa, ariko wibuke cya cane kirasaraga kikagwa ku ijambo, kirasaraga kikongera kikaba kizima. Uwakiroze nibyo yagiterere. Ngo abaye ari byo, ibyo abaye yavuze ari byo, twabigenza ute? Oya, iri shamba si, ariko muzehe nawe iri shamba wewe kurizi ko Afata muri iri shyamba. Abasaza ko mwari abakera, iri shamba ntawe uriziho ibintu bizima. Ndimo mbyina mvamo, ndimo mbyina mvamo. Oya, ntaco. Ate tugende. Ntabwo nakomeje kwifatira ka gati k'urutoki kakize. Nyine nakubwiye, iyo nda yawe izagukora, wabona ugiye kurya n'ibitsinsi by'ibyacu. Oya, wibuka ko ariko ndotse ibijumba bibiri. Tujyane. Twabyumvikanye, wambwiye ngo ni imbagare cane, ngo kandi nibuke gukura byinshi. Wibuke ko ndarya ibijumba bibiri. Umuntu yaba yashatse kuza gutemberera umungubu, ariko ni ukuvuga ngo urareba umutekano wa muntu uko rusa nawe utizewe. Ibyo birumvikana. Ni ukuvuga ngo amasasu uyafite? Aya masasu garapakiye. Hari ikibazo ufite? Ntacyo. Buri kantu kose ubona gashaka kudusatira ukamerera nabi. Nose boss, bivuze ngo n'isazi kwegera ndahita nyimena? Rwavumba, igihe nereye nkubwira isazi ry'umuntu. Ntabwo yakubangamira, boss. Isazi ryakubangamira gute? Ariko ntacyo, tugenda. Ngo bivuze ngo icyo ari cyo cyose gishaka kutubangamira turakimena agatwe. Kandi kubona ugifite ubuzanga. Oya boss, twagiye. Uri kubona nta muntu, inzara umuntu yifitiye. Nakubwiye ngo ihute tugende. Mwihute. Nta muntu aho ni muzima ra Petero. Waje imbere. Urabona umuntu warangiza ugahunga, uruguhunga mu biti, abo ubona uzavamo umugabo. Uriya se uri kubona atapfuye? Uhita ureba icyo yabaye, ibintu byihorera. Ariko Handebera. ca hano tujye kureba uriya muntu. Nyine tugende. Je imbere si wowe umusore mfite. Babarira kari mwese ba kera muzi naho. Adaca hano tugende rero, ajya hano. Genda nyine. Ntabwo ndagusigara. Papa, umenye ngo ibi bintu uri kunshoramo. Kugushoramo ibintu umuntu kuko n'umuntu ararwaye. Yewe yewe, muntu ukoze uri kumva ari kuvuga ese ibi bintu? Anyeganyeza. Nene, hari igihe yaba ari umusinzi winyosha, hari igihe yaba none. Petero! Ubona se atari guhaguruka? Petero! Afite n'amaraso. Papa, wambabarira yewe. Kuvuga iri shyamba ni ribi, ariko Boss, kiriya ni igiki? Uri gusa amata mu biki masigi? Igize. Mana, mana, undeberere papa. Ubu wambwira ko ubu ndi kuzirika. Mana yanjye, umukozi w'Imana we. Ubu nabavuye kwicugurira ibijumba. Cyane ikintu nariye. Mana, papa se ubu wari wamenya agiye he? Yawe. Mana, wowe ufashirize papa gusa. Ibindi njye nabyikemurira. Ubundi wakemurira. Ndi kubona biriya ngo byari bimuciye ijosi. Gusa ubu wambwira ngo biriya ni ibiki? Ni abazimusi bavuye ku gundi muba, ariko si ibyo bintu ko Imana yavuze ngo na Imana mu masengesho g'ejo bundi. Uzi ninde wabihanurira? Mana, ubu wabwira ngo ni ibiki? Ariko Petero, gira umutima ukomeye, uhaguruke uje kureba. Zamuka, zamuka. Ariko Mana yanjye we. Se Petero, urasengaga, Imana muri kumwe, Imana muri kumwe, haguruka wikandashuri nawe ubimerere nabi. Mana, ariko papa nabona ndi kumushira amakenga. Papa yarandogesheje ubuzima bwanjye yabufashe nabi. Mana, nta mubyeyi mbonye. Hari n'igihe biriya byaba ari ukwijijisha, hari ababiteguye rwose. Buriya wambwira ngo Mana undeberere papa heya we inuze reba niwe dusigaye guhura. Ye mugabo, niwe dusigaje guhura. Yawe Mana.